biratangaje cyane iby'Imana idukorera. Turaryama tugasinzira tutazi uko bikorwa, tukongera tukabyuka tukikangura turi bazima kabisa, ntago tuba tuzi ibyabaye dusinziriye. So Imana rero yashira hambaye, mureke tujye tuyishimira. Ndagusuhuje kandi ndakuramukije aho uherereye hose, ndakubwira ngo amahoro n'imigisha Imana itanga bibane nawe. Wowe udahwema kudukurikirana buri munsi n'ubundi wakoze subscribe kuri iyi YouTube channel yitwa United Slay TV, uracyari inshuti yakadasohoka, mu by'ukuri Imana iguhe umugisha. Hanyuma rero nawe ukiri mushyashya nago urakora subscribe kuri iyi YouTube channel, nicyo gihe cyo kugira ngo urebaho hano kabisa hasi kuri video yawe urabona hano handitse subscribe, maze ubundi ushondeho, urabona ku rundi ruhande hano hari akazogera naho ushondeho gake maze ubundi ibintu bibashe kuba bigenda neza 5 kuri 5. tujye twibanira muri video zose turekuye. Mbiseguyeho video ngiye kuyibagezaho nyererewe, ndabona benshi byibuze umuntu wa mbere uri buyirebe arayireba ku isaha y'isa 5 z'amanywa yanjye, mu gihe mwayibonaga saa 12 saa 1 baba we. Byatewe n'iki? Byatewe n'ikintu kimwe. Buriya hari igihe wenda umuntu abakora ibyiza bikagenda neza buri munsi, umunsi umwe wenda bitagenda neza ugasanga ucitse intege, umva nta morale nta kinange. Niko byari bimeze, ntago njya mbabeshya. By the way, congratulations kuri YouTube, hano ama equipe yose nabahaye, ubaye umunsi wa 4 wikurikiranya mukorera amafaranga. Aho ngaho ndababwira ni congratulations kabisa, akazi ko tukarimo cyane. Hanyuma VIP na VVIP nababwiye naho ntandukanira n'abandi. Iyo twariwe ndabikubwira. Kuba match ya Mamelodi Sundowns na Fluminense yabaye 0-0 yadukozeho muri groupe yacu. Iyo ni nayo match twazize. Do you understand? Kuba Dortmund igitego cyabaye 1-0 nicyo twindi twazize. Umwataka witwa Gilacide sinzamwibagirwa, nimero 9 wa Dortmund, ni umutipe w'igikara, mugende mu murebe. Sinzamwibagirwa, n'umushake mugende murebe highlights, umupira yakinnye, ibitego yarase, sinzamwibagirwa kandi sinzamukumbura. So VIP ntago byagenze neza, ariko ntago wambwira none ngo tumaze icyumweru bitumeze neza, ngo wenda kiba kibabaje n'abantu babinjiye ku munsi w'ejo, ariko no ntago ari bibi cyane. Niba tuba tumaze icyumweru tumeze neza, natwe tugomba kureka nyine rimwe na rimwe akadukoramo, tuba tunabikumbuye. Iyo byagenze gutyo tuba dufite uyu munsi kugira ngo dukore icyo bita bounce back, tugarukana umujinya, tuba tuvuga we bold, we cool, we strong, we turahekenya, turarimbura, turica ewewe. Abataje none uyu munsi rero gira vuba nawe joining, kuko tugiye gukora ikintu cyitwa revenge. We revenge. So nibyo ngibyo rero, ushaka kujoininga groupe zacu VIP ndetse na VVIP, twandikire kuri iyo nimero ubona kuri screen yawe, ni 0794466332, kuko iwacu ntago tujya twiburira. Kuko ku munsi w'ejo nubwo mbabwira ngo hari bitagenze neza, ndagira ngo uyu muvandimwe mubereke. Uyu muvandimwe yaraje, nubwo nigeze mvugana na ibintu byinshi. Yes brother, ndakwinginze, nitwa gutya na gutya, nabaga muri groupe, ariko navanyemo abonoma yanjye yararangiye, ndwanahume odi ya 2, kandi nanyuzwe na service, nzagaruka ibihe bimeze neza, ndashaka amafaranga yo kwishyura inzu, narakubiswe. Bibaho brother, bibaho, kandi twege nakubwiye ngo icyo tugufasha, ufite amafaranga tukwigisha kuyakuba, just to multiply your money, kuyakuba kabisa. So umuvandimwe naje ndamusuhuza nti hello boss,
muhereza ipari n'umutima mwiza. Arangije mu gitondo yari arimo amubwira ati nkuko nakubwiye ngiye kwishyura inzu, ngiye gushaka amafaranga, sinakureka nzongera nkorane nawe vuba. Monami nuko nguko nyine ntago tujya twiburira, hari aho biba bitagenze neza, ariko nk'uyu nguyu mu by'ukuri yabonye amafaranga yo kwishyura inzu kuko yaje arantakira, kandi koko numva ni ibintu bisa, kandi koko twari twarakoranye n'umuntu twakoranye dukorana neza, igihe cye kigera kirarangira, ntago dukorana umwaka wose birumvikana, igihe cye kirarangira, kimaze kurangira bikurikirana nuko nawe atameze neza bitewe n'ubuzima niko bumera rwose. I cannot blame anyone. So nawe rero tujoininge muri groupe zacu ni 0794448332 n'ubundi nko kuri kubibona kuri screen yawe. Reka tuganire kuri match nkeya cyane. Uyu munsi ntago mfite match nyinshi, ndashaka ko tuganira kuri match ya Real Madrid iri buze kubikina na Red Bull Salzburg. Hanyuma tubanze ariko duhere kuri izi match za saa yine za masaha ya akaba ari saa 3 z'amasaha y'i Kigali. Juventus de Turin ya vieille dame cyangwa se umukecuru ushaje mu Kitaliyani ho bavuga ngo Bianco Neri signora, iraza kuba yakiriye Manchester City kabisa, the Blue Sky yo mu gihugu cy'Ubwongereza mu mujyi wa Manchester. So aba batipe rero baraza kuba bahangana cyane ku isaha y'isa 3 A1. Imwe iri ku mwanya wa 2 n'amanota 6, indi iri ku mwanya wa 2 n'amanota 6. Ekipe ya Manchester City kwanza iyi match ni match idafite ikisobanuye, ni match makipe yose ikarifiye, ariko ni match irabi ya kabiri n'undi izahura na Real Madrid mu gihe yaba yabaye ya mbere mu itsinda ryayo. Bigoye cyane rero, so ni match y'ishema kugira ngo bose baharanire umwanya mwiza, barebe ko babona umwanya wa mbere. So ufite squad nziza hano niwe uza kwitwara neza. So ndaza kugusaba Manchester City kuza kubitsinda umukino cyangwa se kuza kuba iwunganya. Hanyuma ekipe ya Wydad Athletic de Casablanca iraza kubikina na Ayina. Ndaza kugusaba over ya 1.5 goals muri uyu mukino. Hanyuma ku zindi match tuzamutse ku isaha y'isa 9 nibyo nakubwiraga Real Madrid iraza kubikina na Red Bull Salzburg. Mazumuntu nze kuza kugusaba Real Madrid tubena. Hanyuma Al Hilal iraza kubikina n'ikipe ya Pachuca. Hanyuma rero iyo Real Madrid ndaza kugana ko Al Hilal ndaza kugusaba kuyigura tuwine. Monami ku munsi w'ejo turafata akaruhuko. Akose buda akaruhuko turagakwiriye we. Yes, turafata akaruhuko. ko tuvuze kuri match zo kwitajya 27 zizaba mu rukerera, ubwo ni ku munsi w'ejo mu rukerera. Umunsi w'ejo na karuhuko, ubundi dutangira kimwe cy'umunani kirangiza. Harahiye we mvugira ngo hadashase, harahiye kimwe cy'umunani kirangiza. Rero turata tugitangira, urumva ko ibintu ntago biri buze kuba byoroshye cyane. So mureke rero muze kuba mwihanganye ku munsi w'ejo tufatemo agapoze kuri YouTube cyakoze muri groupe ho, n'ubundi nkuko mubimenyereye ho tuba tugomba gukora 5 kuri 5, n'ubundi mwebwe tuzabana bo muri groupe. Na rero niba ushaka ko ku munsi w'ejo wazikorera ipari kandi imeze neza, uze kutujoininga muri groupe, maze ubundi kuri YouTube mwebwe reka mbasezeye mbabwire ngo Imana ibarinde. Tuzasubira ku munsi wo kuwa 5 mu gitondo cya no kuwa 6 mu gitondo kare saa moya nzaba nahageze kabisa, nzaba nahabyukiye. So Imana ibarinde rero, ndabakunda kuko namwe mwahisemo kudukunda. Shodi twatwateguye nizo ngizo, nimero kutwandikiraho kugira ngo ujye muri groupe nizo 79448332, ariko ntago twandikira utubwira ngo umukire muri groupe, utwandikira tubaza ngo kujya muri groupe ya VIP bisaba amafaranga ngahe, ni kofi yangahe umuntu agura, maze ubundi tugusobanurire niwumva uri tayari utubwire tugufashe 5 kuri 5. Imana ibarinde. Ciao meza me.